ndi kumwe n'umutumirwa kuri uyu munsi mushaka muri kubona ibintu hano muri studio zacu kwibaza se none byagenze bitu uyu munsi ngiye ngiye gukorera bimenye muri studio zacu bimenye iraza gukorwa mu buryo buri live hano muri studio kurebera hamwe uburyo twakora ishakoshi ariko mu biti muri ibibazo ishakoshi tusanga tuzi ko ari ibikoze mu ruhu iriho amapamba iriho za equipment zitandukanye amashene amamarke sinjye kuzivuga hari Prada hari Louis Vuitton hari Versace hari zimwe zigiye zitandukanye turi buvuze gukora isakoshi ya Made in Rwanda ariko tuyikore hano studio zacu dufite ibikoresho ni kimwe kuri buri kimwe dufite imbaho dufite uruhu rw'isakoshi dufite ishene turi buze kuyihuriza hamwe reka na kimwe tumwe rwacu kuri uyu munsi yitwa Samadu akumuntu Samadu nguhaye ikaze murakoze cyane umeze neza umeze neza cyane ko witonze se nta kunyitonda ayo ntabwo nitonze ntabwo kitonda ntabwo kwitonda agiye kuvuga ati kutuje cyane cyangwa se cyane uko umuntu akumenyereye ah great hanyuma nakubwiye ko ufite akantu keza mu menyo kameze gute Iyi ni ryarahongotse. Yarahongotse ariko yasizeho aka gold. Oh yeah, gold is amafaranga yakura he. Abijya gusa. Umeze fresh? Umeze fresh cyane. Okay, yitwa Samadu akumuntu. Samadu bisobanuye iki? Samadu ni izina ry'icyarabu risobanuye ishimwe. Eh. Uru umusilamu? Navukiye muri Islam. Eh. Wabivuye mute? Mu copine yaraguhinduye. Oya. Na mu rugo mama ntabwo ari umusilamu. Eh. Papa ni umusilamu. Okay. Okay, akumuntu Samadu ni muntu ki? Ndi kubona ibikoresho byawe hano byinshi. No muhanzi w'imideli. Manga imideli binyuze mu nzira nyinshi. Guhanga imideli nabitangiye nkora imyenda 2018. Okay. Ariko nyuma naje kwisanga no gukora amasakoshi yo mu biti. Amasakoshi yo mu biti. Use ya ministeri ishinzwe kubungabunga ibidukikije si muzagongana. Nago ahubwo avuga ngo uhitemo igiti kimwe utere bibiri kimwe uko wabitema byose hari igice tugira cyitwa ngo ibyaranze umunsi mu mateka nawe ubwawe haba hari ibyaranze umunsi mu mateka cyangwa se ibyaranze amateka ya Samadu Samadu mu magambo makeya ujye kudusangiza ibintu bibiri mu buzima bwawe byiza utazibagirwa n'ibindi bibiri biba utazibagirwa nka Samadu Ibi kamere ku byiza nazibagirwa. Okay. Byiza nazibagirwa ni uko ngubu ndi umunyamideli muri ibintu nkunda. Ikindi cya mbere. Ikindi kintu nazibagirwa ni mama wanjye. Ndamukunda cyane. Yakoze iki? Mama, ni umba hafi igihe kinini. Nubwo ndi gukora ibintu bya fashion by'amasakoshi, amba ndi hafi n'ungira inama zitandukanye. Kuko abazi na modeli z'abadamu zigezweho. Nagiye namfasha tubikoze gutyo byagenda neza nyuma. Nabyitekerezo nkahita mbikora gutyo ngeze ku bintu byambereye bibi ni mu bihe byashize nyiri za segonderi kumubura minerivare abana bakabona utashye bakavuga ati agiye kurya amafaranga kandi mu by'ukuri wabuze amafaranga akavuga ati Samadu ugasohotse ikigo agiye kwiyera amafaranga icyo ni ikintu cyambayeho nzi nashobora kwibagirwa nyiri umwana ikindi kintu navuga ni ibi byanciye intege ntangira fashion kuko nize ubu veterineri babonye nje muri fashion bavuga ati wasaze uri guta kariya yawe ni umu veterineri ugiye muri fashion ibyo ntibizakunda akusa ubundi kwiga veterineri ubuvuzi bw'amatungo ni na deviasi iteye ubwoba ihambaye pe wihangane kuba mvuze ko ari akantu natebyagaho kabyara utagira umuntu unyumva nabi iyo shifuti iteye ubwoba amafaranga mama wawe yataye ku myigire yawe nubwo wambwiraga ngo na minerivare hari n'igihe yaburaga si ugutesha agaciro byabyo by'umubyeyi kugira ngo ubashe kwiga ikintu maze kubona cyo ni uko akenshi ibyo bize si byo ukora ushobora kuzategereza ibyo nize ari byo nkora ukabibura ikintu namaze kubona cyo ni kimwe gikurikira inzozi zawe utera imbere kandi ugakora ibintu wumva ukunze cyane akenshi ababyeyi duhatira abana kwiga ibintu twebwe ababyeyi twifuza kwibaza umwana agiye agomba kuzaba dogiteri ukamupangira ahazige n'iki byose ariko ugasaba umwana yikundira umuziki yikundira fashoni yarangiza kwiga ukabona ibyo agiyemo rero ibyo bikamuhira bikamutunga it's fine biba ari byiza
tujye kuri bimenye hari nako tuyikorera muri studio zacu uko wakora isakoshi ariko mu biti ibiti ubundi tubizi nk'ibyifashishwa mu gutuma tubona imvura mu kwifashishwa mu kugira ngo tubone umwuka mwiza duhumeka mu kuturinda ko haba hisuri uyu we noneho yahisemo kubyifashisha mu gukora amasakoshi ese ibiti ukoresha n'ibihe biti kuko nzi ko hari ubwoko butandukanye bw'ibiti nkoresha igiti bita pinusi kuko kiroroha Wow, kiroroha kurusha ibindi byose uburemere ushobora guha isakoshi ukisanga ipima nka toni nta muntu wayitwara Okay, uraza turaza kuganira uri gukora isakoshi sitokebiri nta kibazo kugira ngo ufate umwanzuro wo gukora amasakoshi mu biti byaje gute byakujemo bite dore ko watubwiye ko wize ubuvuzi bw'amatungo yego gukora isakoshi zo mu biti batangira kuyakora ntacyo okay navuga mbikora amasakoshi mu biti nayatangiye mu mwaka washize nko mu kwa 12 okay icyo gihe nari ndyamye ari nijoro ndi kumwe na grafrere nkora akazi k'ikiyede ubusanzwe k'ikiyede ndi umuyede bamwe baterura amatafari bamwe rero nkahereza abantu wow icyo gihe nibwo akazi kari karahagaze ndavuga se umuntu azajya yirukanga ashaka akazi nikabura bizagenda bite niko utegeze ikintu nshaka ikintu nakora inzozi zanjye nkuko nari nasanzwe nkora fashe nakoraga imyenda byaranze kubera ubushobozi ndavuga ati nshaka ukuntu nk'amasakoshi mu biti icyo gihe nibwo rero nagize igitekerezo cyo kuyakora igitekerezo kiraje mu kwa 12 wahise utangira kubikora se cyangwa waciyemo amezi atandukanye kugira ngo kwa 12 akazi rero ko korona yajemo ufasha you need help it's fine wamfasha gutya nacyo twaye kugira ngo ngiterage neza mu kwa 12 igitekerezo kiba kiraje biranga igishoro cya mbere gihera mu bitekerezo igishoro cya mbere igitekerezo ufite ibitekerezo ikintu cyose wakora kiragenda hari abibaza ko noneho ibi biti kubikora bishobora kuremereza ishakoshi cyangwa se karite ubibaza gute ubikata gute nk'uko nabivuze mfite akamashini kamwe ka difonseze nkoresha nka ponseze iyo ugiye mujya kubikatisha mu gakiri runanga amafaranga utanga amafaranga ariko nyine ubwo nk'uru ruhu ibyo bigenza gute urukura hehe uru ruhu ni ukugira ndarugura nama kugura nkaruteranyaho izindi nk'uyintu zindi nyuma ntabwo uruhu rusa gutya rubaho ni akantu k'agashashi wombeka ku ruhu bakabidodana noneho mpitira abatayeri bakandodera urumva akazi kaba ari kenshi cyane ubwo ni manufacturing turi kureba uburyo ishakoshi ikozwe mu biti ikorwa ari gufata amaturune amavisa akayaturunaho mva bigakunda mu kandi amaze kubona ishakoshi ikomeye ku buryo itapfa gucika imwe uvuga ngo ushyizemo ibintu kubera ko ibidozenda nabi bigafunguka ikintu kirimo visi kiba gikomeye ntabwo ari nk'ikintu kirimo indodo cyangwa se umusumari bwa mbere nakoresheje pineze bikajya bivamo nshaka uburyo nakoresha amavisi abagore n'abakobwa rero dukunda utuntu turi finyore twiza utuntu tubereye ijisho ariko se bigeze kuri amavisi nyamuneka amavisi unikinesi y'ibi bintu cyangwa se ibitandukaniro byabyo n'amashakoshi bakomeza nta kibazo cyo kuganira bitandukaniyeho ubundi iyi sakoshi umuntu wese uyibonye bwa mbere akikubita amaso biramutungura ntabwo yumvisha uburyo isakoshi igiti cyavamo isakoshi ariko uburyo ikoze n'aya mavisi ahubwo yongera kwaliti n'umuntu yabonye gutya n'inyuma bita kuko yasakoshi irakomeye rero ko yabona ishobora kuba uyapfutse nibwo byaba ari byiza ariko yagaragara gutya nawe iyo uyibonye ahubwo ati irasakoshi irakomeye igitekerezo cyaje mu kwa 12 mu kwa isakoshi ya mbere wayigurishije ubwo hari ryari yayigurishije nko mu kwa kabiri mu kwa kabiri yagusabye igihe kingana gute kuyikora bya mbere byarapfuye isakoshi ya mbere yarapfuye sinari yonyine yapfuye n'isakoshi eshanu oya byishwe n'iki ubona ikibazo cyabayemo ari nk'ikihe cyatumye isakoshi ya izo zikoresha ni kuko eshanu ni igihombo gikomeye ikintu cyabyishe ni uko utaramenya ngo se nkeneye iki hari ibikoresho ugura ugasanga ntuzabikenera bidahuye cyangwa se karite ugateranya washyiramo kore ugasanga byomotse cyangwa se birasa nabi
ukabona nta muntu uzagura ikintu gisa nabi. Mu bakora made in Rwanda cyangwa se ibikoro bimwe mu bikorerwa hano mu Rwanda bakunze kugorwa na raw materials cyangwa se bya bikoresho by'ibanze kugira ngo tubone produit final. Wewe ukoresha ibiti, ugakoresha uruhu, ugakoresha n'abatayi bagiye batandukanye, amaponseze, ukajyana no mu gakiriro bakaba ujya kubikoreshereza. Ibi bintu ntibizatuma umushinga udindira. Nka zimwe mu mbogamizi wahura nazo. Mbogamizi ya mbere ubundi ko nkubivuze ni raw materials. Ubu ngubu izi sheni kiraho, n'utu tugufuri, n'izi sheni. Narabishatse mu Rwanda ndabibura. Iyo ni mbogamizi ya mbere nahuye nayo. Dore step ya mbere twamaze gukora, okay, twashyizeho, ushobora kwibajije ukuntu ishakosha niho yibuze ko bimeze. What's next? Ntucikwe na Pantene. Tucyari mu gace twahareye ibimenye. Ishakoshi ikozwe mu giti ni zimwe mu mashakoshi mashya turi buze kubona hano, ariko zakorewe hano muri studio zacu. Reka tugarukire mu gace twahareye ibimenye, kurebera hamwe uburyo wakora ishakoshi ariko ikozwe mu biti. Twabonye procedure ya mbere yari afite uruhu, afata n'ibiti, hari ukuntu yabikoze. Mu kandi turaza kubona produit finale y'ishakoshi ikoreye hano muri studio zacu. Wakomeza tunaganira ishakoshi, watubwiye ko ishakoshi eshanu wakoze zose zabaye imfabusa. Hari icyo kibazo, ni ibikoresho bitabonetse, ni design itarabaye nziza, ni cyo kibazo cyabaye hanze hano. Navuga ko icyabaye icyo gihe ni ubumenyi buke. Hari ibintu ugura ugasanga uriho ubikoresha, ndetse ukabikoresha nabi bigapfa. Ariko n'ubundi abahanga baravuga ngo we learn from mistakes. Of course. Twigira ku makosa tuba twakoze. Izo shakoshi cya zifite ujye uzireba cyangwa se zijugunya umujenya wakwishe. Ahubwo icyabaye ntabwo nabijugunye, nazibyajemo izindi. Navuze ati mbese ibintu bipfuye, gute nakoramo ibindi kugira ngo wangize materiyo yose. Wow, uhita ufata produit wakoresheje n'ubundi urazitatanya ukoramo akandi. Zitandukanye. Ni byiza cyane. Igitekerezo cyo gukoresha ibiti cyaje gute? Iyo gikoresho cyoje ibiti, navuga ko ubundi bwo nangira kubikora. Urabona mu materiye hari ukuntu bafata nk'ibideshi, ibintu bifata nk'imyanda biri aho ngaho. Twa duti duto. Bajugunya bajya gufatisha ishishi, bacana inkwi, bagira iki. Nitwo ngiye navuze ati nitwo najya nkoresha. Okay. Nitwo ubu ngubu ngenda nkagura. Ubwo mbere najya ngufata ngufatira ubuntu. Ariko wamaze kubona ibyo nkora, nagendaga kukanca amafaranga ati shawe muri business. Okay. Hari utekereza ko noneho iyi shakoshi ikozwe mu giti, ikoramo imeje nini, ikorerwa mu Rwanda, na bya tekerezo bihari, abantu bafite ku bikorwa bikorerwa mu Rwanda, akavuga ati nibyaba, noneho birahenda pe. Kuba produit noneho unakoresha zinaguhenda, ngaho wagiye mu gakiriro gukoresha tumwe duparti, buri gaparti gafite umuntu ugakora n'amafaranga washyizemo, si hari igihe ibintu bihomba. Iki ni ikintu gisigaye, kiba gisigaye no kumvisha wa muntu, wa mukiriya ko ikintu cyagugoye, ko yasakoshe amafaranga uri kumuca ayumve. Ubu ngiye gushyiraho ingufuri. Ingufuri? Kakantu bafungisha isakoshe. Icyo gisigaye ni ukumusobanurira kugira ngo abyumve. Ushobora guca umuntu hari amasakoshi wumva ngo igura nk'ibihumbi ijana cyangwa se 200. Wamukiriya kugira ngo umubwire ngo iyi sakoshi iguze 50,000 cyangwa se 200. Yayireba nuko ingana akavuga ati aka ngaka nta n'igikombe washyiramo. Ubundi igiciro ugishyiraho bitewe nawe n'ibyagize, n'ibyagiyeho. Ibyo si bishyiramo gute? Ibi ukuntu bikoze, Abashinwa ni abahanga cyane, bajya batworohereza. Izi ngufuri bifite amenyo. Okay. Ufunga ushyiramo gutyo ugafunga agahita gafata fresh. Tugura dukoze. Kandi zino zikoze gutyo. Ni kimwe se n'aha ngaha. N'aha ngaha uhita womekamo. Ariko ngo bisaba kuba hari ibyo watoboye ahantu mo imbere. Okay. Ishakoshi se yarangiye cyangwa ikomeze? Hari gushyiresha yarangiye bisiga ishuri. Oya, nayitwara mpise. Gutya gusa se? Ni umuntu kiwatwara, ariko kadushyiraho n'agasheni irangiye cyose. Udusheni uratwigurire ku ruhande, ariko n'utumwe tutwongeraho. Izi sheni zo ni iz'ingufuri, nabikuye mu Bushinwa tumwe. Ariko zicanye mu Rwanda nabihari, nabishatse arabibona. Okay, ubwo ibyo ukoresha we ni ibiti no kushyiraho? Wow. Na design. Wow. Ngiyi ishakoshi.
Нишакоши нзиза, фите, ака, мури миса гезгэхо, не бину бя голд, ибара бя голд, гезгэхо, мури бибихе. Ишакоши тукава тикори, хана мури студио, икозгэ мубити, я козгэрэро, на акуму, ну, дя, изна бя... Самаду. Самаду, изна бя, я мбона, рита, рита нороше. Кури вуганги, ишакоши ярандие, тури фите, хано, я козгэ мубити. Имбога мизи, удюхо назуму, гокора мбене, мэшакоши нгезе. Imbogamizi ya mbere ni kuburi bushobozi ibikoresho bikeye nk'ubwo urumva kuva mu rugo najya mu gakiriro kukatisha ibiti kujyana ku mutayira kandodera ndumva ni imbogamizi bituma binakazi karadindira ubushobozi bukeya bw'ibikoresho ufite abakozi ukoresha cyangwa ni wowe ubyikorera byose byose ntabwo wabyikorera kuko umwana na mukuru wanjye mu rugo ariko urumva abakozi n'akazi bo ni benshi aho njye kudodeshaho aho njye gukatishaho ibyo mbaho aho ngura izimu bumva ni benshi ubusa dukatugere ku igiciro nk'ishakoshi ni ntoya ni nziza iragaragara neza mva na gasitire keza bigaragara ko kagezweho nangahe aho waba ungoye ubundi bwo igiciro gishyiraho bitewe n'intuza n'ibyagiye ku isakoshi ako nk'iyingiyi uje aho dukorera nibwo wamenya ibiciro ubu nshobora kubivuga avuga ati ni menshi cyane makeya ibi bintu uzabikora ubigumemo cyangwa nihaboneka ibindi uzigendera nk'uko wavuye mu ndi umuntu ukunda guhozaho buri gihe ukoze ikintu ugahozaho kandi ugikunze kigira umumaro ntabwo ncika intege ni inzozi zanjye gukomeza gukora izo masakoshi ni byiza cyane ngaya nguko abari badukurikiye ngira ngo mwabibonye uburyo ishakoshi zikorwa mu biti ibiti kubibona ntabwo bikugora cyangwa kuko no mu nce z'icyaro hano niho biranoroshye kubibona ibiti nagize amahirwe agaciro ntabwo kari kure cyane kahutuye ndagenda ukabigura bakagukatema ibyo bashaka ibyo ushaka dizayini zawe ukaza ugakora ni byiza cyane ngaye nguko rero Samadu ak'umuntu akaba yahisemo gukora ishakoshi zikozwe mu biti twayikoreye hano muri studio zacu mu gace twabimenye amasakoshi akozwe mu biti ni ishakoshi batwara ahantu aho ari hose kandi mu by'ukuri ikoreye mu rwanda igiti ni cyiza ariko ikindi kibazo mfite kuri izi shakoshi hari amashakoshi hari umuntu utakunda mbene izi vise bitewe n'imyambaro yambaye kuko hari igihe ushobora kwambara umwenda bitewe n'ishakoshi ufite ikagenda upfuragura nta kundi kuntu wikora visi ntabwo yapfuragura umwenda keretse ari umusumari kuko uburyo iba ifunzemo iba yinjiyemo feshi ni nk'uko ni nk'aho mbese uruhu rwonyine wometseho gusa ubu se ishakoshi ni mbana imyaka ingahe koko mana ni myinshi cyane nawe gereranye rero ishakoshi yo mu giti wow interesting reka tugushimire cyane ko umuntu kandi courage cyane mu byo ukora ibiti nyamuneka ntuzagonga na leta wapine gutema kimwe ugatera bibiri abantu nzagenera bimwe nawe se ujye ubitera cyane hari ibiti gitera ashobora cyane Samadu ak'umuntu wakoze kwitabira ubutumire bwacu nawe mwakoze cyane kunyakira